Yes, nibyo cyane. Yes, nibyo cyane, nibyo cyane, ibyo mvuga nibyo. Hari bamwe nyine babireba bakabona hari ibintu bitaba ibyabo, bakabona hari bamwe byagenewe, bakabona ibi ngibi byagenewe bamwe, abandi ntabwo byabagenewe. Oya, uyu munsi rero igice cya mbere tuje kurebera hamwe uko ushobora gufunga iyi kamera kuri iyi stand yayo. Iyi stand yayo, mbere ya byose, nk'uko nabasobanuriye, igiye ifite aho ushobora kuyorohereza. Iyo woroheje gutya, guturninga cyangwa se gukaraga kamera biroroha. Hanyuma rero wafunga neza, kuyiturninga nyine ikaba ifixinzwe cyangwa se ifatiye mu gice wateguye yuko igomba kurebamo. Hanyuma rero turebeye na hano, aka ngaka ni kwa kundi iyo tukoroheje kamera ishobora guhita icurama. Ubwo iyo utayifunze neza nyine uyisanga hasi, cyangwa se ikaba yazamuka ikajya hejuru bitewe n'umuntu ushaka gukamera n'aho ari. Ushaka gukamera mu kirere, urumva nyine urahita usa nkaho uyizamura gutya, si byo se? Ngira ngo muri kubibona. Hanyuma rero iyo umaze kuhafunga, ubwo aho tuhafungira ni hano. Iyo umaze kuhafunga neza, wahafunze, ni ukuba wakoze icyo bita fixation, urahafixinze. Aho kamera nyine iri kureba haraba ari aho ngaho, haraba ari aho ngaho. Ngo reka tuyifunge noneho urebe kwa kundi wabonaga iri kugenda ita balance cyangwa se isa nkaho itari muri mood nziza, birahita birangirana nabyo. Urabona yuko ndayirekuye, ntabwo imanutse. Iki ni igisobanuro cy'uko hano namaze kuhafunga neza. Ibintu rero nta na bamwe byagenewe, twese byaduhira. Hanyuma rero iyo ushaka kuyicaza kuri aka kantu, naryo ni irindi shuri rikomeye. Hari akantu kari hano gutya, sinzi niba muri kukabona. Hari ukuntu nyine umuntu agafata agahita asa nkaho akoroheje gutya. Iyo ugaturninze, iyi ntebe yicaweho, urabona ukuntu tweguye, uku tweguye, reka nanjye mbyiteho, kamera nyine ihita iva. Ngira ngo muri kubona yuko kuri ubu ngubu nyifashe mu ntoki. Nibwo cya gihe umuntu ahita anayicana niba wari wateguye gufotora cyangwa se gukamera. Hano ndabona harimo kamera, niyo mpamvu mubona ngize. None ugahita ukanda ka kantu ka hano kerekana ko uri mu gice cyo gufata amafoto, kuko iyi kamera yanjye ibikora byose, yitwa 7D, ibikora byose, ishobora gufata amashusho cyangwa se igafata videwo. Ubwo nyine ninkanda muri iki gice cya hano gutya kuri aka kajisho, kariya kantu, sinzi niba muri kukabona, muri kukabona, flash yayo irahita izamuka mu gihe cyose mba narumye igice cy'aho ngiye gufatira. Reka nze mbibageragereze murebe. Narumye igice cyo gufata amafoto, turi kumwe, ariko nizere ko turi kumwe kandi tumeze neza, twese turi kwiga uko bisanzwe. Yes, nzabereka aho bashyiriramo batiri, mbereke uko bayishyiramo mbere cyangwa se mbibereke. Dore hariya munsi nudushyiramo batiri, ubinjizamo gutya, ugahita ufunga, ugakurura ririya pata rya hariya, ubwo nyine ibintu byawe bikaba bigenze neza cyane. Nyuma rero ubwo ndi umuntu uri bufate videwo, hano mo imbere haba harimo akamenyetso k'uko nyine niteguye gufata videwo. Ngira ngo muri kubibona, bahise banyereka iyi background ya hariya hirya, ngira ngo niyo muriho mubona. Ndamutse ndi hano gutya mwahita mumbona iyi amaso muri kumbonamo, ni byiza cyane. Nguko ntabwo ari ibintu bigoye, ntabwo ari ibintu bigoye rwose, biroroshye kubikora, biroroshye kubikoresha. Mbere nk'uko intego twari twayemeje byari uburyo bwo kugira ngo dufunge kamera tunayifungure, reka noneho twongere tuyifungemo. Usa n'uworoshya hano gake. Wenda icyo ntaberetse ni uko hano munsi harimo akantu ushobora guturninga witonze, ugaturninga witonze, kuko iyo uturninze n'imbaraga nyinshi riragutwana, ku buryo iyo ugaturninze iyi stand yayo nayo ivaho. Ibonye, urabona yuko iyi stand yayo ivuye. Ibi ni ibintu abantu baba bakeneye, ababimenyereye nyine muba mubona ari ibintu byoroshye, ariko nk'utabimenyereye agiye kubitangira ku nshuro ya mbere abona ari ibintu bikaze cyane. Ntabwo ari ibintu bikaze, nyamuneka. Aka rero ushobora kuba waba ugafixinzemo mu buryo busanzwe, ukagashyiramo neza. Iyo umaze kugashyiramo neza, nibwo ushobora kuza ukayitereka hano kuri iyi stand yayo. Ngaho rero. Wenda gatoya, reka akangaka konyine ariko nza guterekamo, mbereke ubundi buryo ushobora gufungamo kamera. Voilà, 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 voilà. Yego, ntabwo biri bugorane rwose, nta na hato. Voilà, sinzi niba muri kubona ama operation ndi kugenda nkora. Ni ama operation yo kugira ngo afixingemo neza. Hanyuma rero, nk'uko bigaragara, iyi lock, hari ubwo iyi lock ya hano hejuru ishobora kugutenguha. Hano hariho akantu k'akadomo, uragakanda. Iyo ugakanze, gahita kagenda kakigira hirya, kakakwemerera mu buryo butakugoye ko uri buze gushyiraho iyi stand mu buryo irimo neza. Voilà, kagezemo neza. Ati icyo gihe rero uba ufite droit z'uko ushobora gufata kamera yawe. Urumva se? Hari ahantu hari ku ntego, ariko hano gutya uhita ufata kamera yawe ukayifixingamo, nta bintu byinshi, nta bintu bya malariya, nta ndwara iba irimo. Yes, dukomerejeho rero, nako tugana ku musozo. Mwabonye ko kamera twakuyeho, tugiye koroshya hano hejuru, hanyuma tubereke uyu mutwe. Mwabibonye ko nta kintu kiriho. Twakoze uko dushoboye mu buryo bwose, dufunga ka kantu. Naberetse uko tukinjizamo hano, hanyuma turagafunga neza. Igisigaye rero, reka dutereze neza umutwe. Hari akantu ntaberetse, kuko hano haba amazi, hano hasi gatoya ntari kubagereza. Hano hasi haba amazi, ku buryo iyo kamera ihagaze neza amazi aba arimo hagati. Hanyuma rero ubwo tugiye guhita tuyishyiraho, tuyishyireho neza nk'uko bikwiriye. Reka tworoshye hano, ngira ngo mwese muri kuhabona. Reka tuyishyireho mu buryo bwiza. Hano hari hafungutse, turaza tuyiterekeho neza gutya gutya. Mukurikire, mukurikire, set it free. Munkurikire, iteretseho neza rwose, iteretsemo neza. Urankurikiye? Ya, hari akatarajyamo neza kubera ko, yego, hano munsi twari twahoroheje. Urenganiza neza hano, biba biringaniye. Urabona ko bikoze akantu k'imfuruka hano. Ubwo rero noneho tugiye guhita tuyiterekamo mu buryo bwiza. Urabona ko yagezemo, yicaye kuri ka kantu. Hanyuma rero turahita dukaraga, bakaraze mutahareba aka kantu. Uribuka ko twari twakagize gute tuyivanaho? Urongera ukakalockinga, umara kukalockinga, murabona yuko yafashe rwose. Do, amaboko yanjye ngayo hejuru, kamera irunamye, kandi urabona yuko rwose yafashe, nta kibazo. Kamera yawe ikaba igiye. Ubutaha rero tuzigira hamwe uburyo ushobora no kuyikoresha bikagenda neza, uramutse uri kuyifotoza bikagenda neza. Wakoze cyane kubana natwe.